kwirakwiza covid 19 siniyumvisha ko bamanitse mu karere hose amatangazo kabari gucicikana ku maradi ndagira ngo ubwire ngo nawe majindiri yawe sinajya gukora 2000 hano ari 5000 by'ubusa ndagira ngo ngumenyeshe ko niyo babashize kugushakisha kare ubundo ngira reka gasikanye ngajya kugushaka kandi nikindi ndikora none umufukangira kwigwa kazi ni kazi yes we ndabwe ibi bindu bishoboka ariko mana kuko ni nge wabaye icyuro ry'imigani mwaka nukarere Yesu we bageze naho kumanika mana we iyi foto ndayica ndakurahiye ndabwo manika ngewe mana koko mana koko uzi ko ndi nyaga urushinga yes we ndi nyaga kwikingiza none bagire naho gufata bakamanika inzira zose mana ndi kuhinga mana nje bakufi mu mutima wanjye mana uzi ko ndi nyaga urushinga mana umfashe ninjira mu iki gipangu mana umfashe ninjira mama ho mana umfashe ndakwinginze sinzongera gusohoka mu iki gipangu nebere mu twibani kuko uriya muganga ari kunyaga mana aiwe mana ndabare we mana ninge aiwe nagerageje kugukingira ndi ngenye nyine urabyanga none uyu munsi nitwaje nabandi baganga aiwe muga mora muga uyu munsi rero ko biragenda kose izi ngingo turazi gukingirira rimwe naka kanwa turagafunga mumfatira amatwi sho kahiye koko aiwe we nani ibyo se bitangaza tupfuye kuko abantu bameze nkawe ntacyo bamamaze muri kigihugu mumumvashe neza tumukingire sha umva ngubwire uwambera gutera mu matwi uwa kabiri mukuba ko nundi kukibuno izi ngingo zose ugomba kuzifatira rimwe yes we muga nagukoreye iki cyo gutuma muga nagukoreye iki uri kuhera sinzabyara ako kantu uvuze ni keza njya gutera n'urundi ko kuzatuma utabyara kukura mu cubyaye abandi bana bameze nkawe iki gihugu nta muntu n'umwe twavuramo ndabikumenyesheje ahubwo none tugiye guhera ku rushinge ruzatuma utabyara kugira ngo n'undi wese uzabyekereza kuza ameze nkawe tuzatwara mwisheke Linko mbagukomeje kumubembekereza yagucika